hindura kubwira abantu, tangira kubwira Imana. Nta kintu cyiza cyava mu muntu. Ariko Imana iyo yinjiye mu muntu, wa muntu wakoraga nabi ashobora kugukorera neza. Ariko dore ikosa dukora mu buzima. Usanga mu mwanya wo kwikoreza Yesu ibibazo cyangwa se amaganya cyangwa ibituremereye, hari umuntu runaka duhamagara tukabimuturaho byose. Ikintu Imana iremye ntabwo umuntu akinyeganyeza. Bibiliya ivuga ngo niyo yonyine ifite imitima y'abakomeye mu kiganza. Ndabasuje mwese bavandimwe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, abari mu bihugu bitandukanye ndetse n'imigabane itandukanye y'isi, bitewe naho muherereye mudukurikirana. Ndagira ngo mbasuze mu izina rya Yesu Kristo. Ndashimira Imana ko yongeye kuduha amahirwe yo kuvuga ijambo ryayo. Njyewe mbyita amahirwe kuko ntabwo ari umurage uturuka mu miryango, ahubwo n'ubuntu bw'Imana bugeretse ku bundi. Nk'uko umuntu w'umubiri akenera amafunguro, ni nako n'umuntu w'umwuka aba akeneye kurya ijambo ry'Imana. Ndabashimiye rero umwanya mwa mwafashe kugira ngo ukurikirane inyigisho z'abakozi b'Imana batandukanye banyura kuri TV. Nzi neza kutazavamo gutyo. Hari ik'Imana igiye ikora, uko wumva ijambo hari igikoreka mu buzima bwawe. Ntabwo uvira mwaho, hari ikintu Imana ikora, kuko ijambo ryayo ni imbuto kandi ni imbuto itabora. Reka rero ngushimire uyu mwanya uba wafashe, Imana iguhumurije kandi ujye wizera icyo wumvise mu bakozi Imana batandukanye. Ujye ukizera kandi uhinduke cyo. Rimwe na rimwe abantu barafashwa, ugasanga umuntu arakwandikiye ati nafashijwe, ariko nizera ko byazamuka bikarenga ku rwego rwo gufashwa, ahubwo ugahinduka ijambo, ugahinduka iki jambo ryakubwiye. Niko uzabona ubuzima bwawe bugenda buhinduka. Igituma abantu bahora hasi mu buzima kandi bumva ijambo, nuko batarishira mu bikorwa. Iyo uryumva kandi ukarishira mu bikorwa, burya ni intwari ikomeye ituma unesha Satani kandi utsinda n'ibyo urimo kunyuramo byose. Reka rero dusenge. Amazina ni Pastor Shema Christian. Ndashimira Imana ko yongeye kuduha amahirwe yo kuboneka uyu munsi. Nyoboye umurimo witwa True Light Ministry, mu Kinyarwanda birasobanura umucyo w'ukuri. Uwo ni wo murimo Imana iduhaye wo gusakaza umucyo w'ukuri, kandi umucyo nta wundi ni Kristo muzima tuvuga. Nta yindi ntero, nta yindi nyikirizo, ni Yesu wabambwe, niwe ufite ijambo rya nyuma kubana bayo. Reka rero dusenge twumve icyo yaduhaye kuguha uyu munsi. Mana, turagushimiye kandi duciye bugufi wowe ushirwe hejuru. Amazina yacu ntiyamamare, hamamare wowe, kuko niwe ugira icyo ukora kandi ukakirema kandi ukagikora. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo uvugane n'imitima y'abana bawe aho bari hatandukanye, uciye muri ye, maze uhindure imitima y'abantu bawe, Mwami Imana. Nanjye ubwanjye ugiye kuvuga ijambo ryawe, uhindura umutima wanjye, ukomeze kunyigisha kurushaho kujya mu Nyagasani, ijambo ryawe rihindureye kandi rihindure n'abumva. Urakoze. Icyo kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu munsi ndagira ngo twige ijambo ry'Imana gato rigendana no gusenga, kugira ngo hagire ikintu gikoreka mu buzima bwawe. Nuko usobanukirwa kwegera Imana, usobanukirwa kubwira Imana ibyawe, usobanukirwa kuganira n'Imana yawe. Ni kenshi abantu bafata abantu runaka ugasanga bababwiye ibibazo byabo. Nge nkunda kuvuga ngo kuriya wicaza umuntu ahantu runaka, muri resitora, mu nzu, mwicaye ahantu mu modoka, ukamubwira ikibazo cyawe, burya ariya ni amasengesho. Nuko yabwiye umuntu nkawe, nuko yabwiye umuntu uhinduka, nuko yabwiye umuntu ukena, nuko yabwiye umuntu ushobora guhomba, nuko wayabwiye umuntu ushobora kukumva ariko ntakwiteho, nuko wayabwiye umuntu ushobora kukumva ariko akabura ubushobozi. Buryo umuntu ashaka kukumva ikibazo cyaka cyumva ariko akakiburira ubushobozi. Ariko ndakurangira umuti: hindura kubwira abantu, tangira kubwira Imana. Nkunda kubwira Imana kuruta kubwira abantu, kuko iyo ubwiye Imana, burya Imana ikubwirira umuntu.
namenye ko Imana niyo yonyine izi kurema connection muri isi kuruta ibindi byose. Uko wakwikonekta kose, iyo atari Imana igukonekse cyangwa se iguhuje n'ikintu runaka cyangwa n'umuntu runaka, burya muvandimwe ubukora ubusa. Ariko iyo uganirije Imana, ukabwira Imana ikintu cyawe, ukabwira Imana ikikubabaje, ukayereka ahantu bipfira, burya niyo yonyine igukomangira. Niyo yonyine igutunya urutoki ngo gende ukomange hariya. Niyo yonyine ikora igitangaza ikaguhuza n'umuntu ufite ibyawe. Waruzi ko icyo kintu usaba hari umuntu ugifite. Waruzi ko akimaranye igihe akigendana. Nta kindi cyabaye nuko mwaburanye. Iyo usenze rero Imana iguhuza n'ufite ibyawe. Iyo usenze Imana igira umuntu ihagurutsa mu ntebe we ikahakwicaza. Iyo usenze ikemura ibibazo runaka mu muryango wawe. Iyo uganiriye nayo ukayibwira ikibazo cyawe, ukarekeraho kuyibwira abantu, Uwiteka Imana ishobora byose igushakira igisubizo. Petero wa mbere bice bitanu umurongo wa karindwi hari amagambo nkunda cyane, aravuga ngo nimuyikoreze amaganya yanyu yose kuko niyo yonyine ibitayo. Ikoreze Imana, ikoreze Yesu amaganya yawe mu rugo rwawe, igoreze Yesu iyo misozi ikugoye, ikoreze Yesu icyo kibazo kikuremereye. Bwira Yesu iyo ndwara yabuze igisubizo. Bwira Yesu ko ukeneye akazi. Bwira Yesu ko ukeneye kubyara nk'abandi. Bwira Yesu ko ukennye, hari amafaranga ubuze kandi ukeneye kuyakoresha ibintu runaka. Nicyo bita kumwikoreza ibibazo byawe byose. Ariko dore ikosa dukora mu buzima. Usanga mu mwanya wo kwikoreza Yesu ibibazo cyangwa se amaganya cyangwa ibituremereye, hari umuntu runaka duhamagara tukabimuturaho byose. Ejo yabiterura akabikubita hasi ukagira deception, ukababara. Namubwiye ibibazo byanjye kugira ngo agire icyo abikoraho ajya kubivuga ahandi. Wabimubwiriraga iki? Namubwira ibingoye kugira ngo abikemure, ntiyabikora, arambesha gusa. N'umuntu ameze nk'igicu, arahinduka nk'igicu. Ariko uyu munsi muvandimwe, iyi minota mike tugiye kuganira, ndagira ngo nkwigishe kubwira Yesu ikibazo cyawe. Yesu ahabwa icyubahiro, muyikoreze. Niba mwene wanyu akomeye ku giti cye, ntago wowe urimwo wihitamo kumubwira ibyo byose ngo mfite mwene wacu ukomeye ngo rekanye nimubwire ibyanjye byose, uribeshya nshuti. Akomeye ku giti cye n'umuryango we, aramusa nabikoze, agize icyo akora ku buzima bwawe, ntabwo ari uko mufite icyo mupfana, ahubwo ni Yesu wamukoresheje. Iyo niyo mitekerereze yewe ngira mu buzima. Iyo ngiriye ikintu cyiza, ntabwo ndeba isano dufitanye, ndeba Yesu wagukoresheje. Haleluya. Nubwo kaba ari akantu gato ushobora kwikorera, iyo ukankoreye mbona Yesu muri wowe. Kuko kamere muntu, nta kintu cyiza cyava mu muntu, ariko Imana iyo yinjiye mu muntu, wa muntu wakoraga nabi ashobora kugukorera neza. Rero mu masengesho hari igihe urutare rusaduka rugatanga amazi. Iyo usenze urutare, nimvuga urutare ndavuga wa muntu udashobora kurekura, ndavuga wa muntu utakiguhamagara, ndavuga wa muntu utakikwitayeho, nusenga arakurekurira amazi, nusenga ararekura umugisha ku buzima bwawe, nusenga arakugirira neza. Nubwo yabaye urutare, hari ikintu yarekura uramutse usenze. Haleluya. Mwene wanyu arahari, ariko nudasenga ntacyo azakumarira. Mu kazi hari ibibazo, ariko nudasenga ntacyo nta na kimwe kizaba. Yesu ahabwa icyubahiro. Senga, senga, senga kugeza igihe hari ikintu gikoretse mu buzima bwawe. Kuko uramira ngo pastor Regana arasenze, komeza usenge, komeza usabane n'Imana, senga wiyirije, senga utiyirije. Yesu ahabwa icyubahiro. Reka ubuzima bwawe bube prayer, bube amasengesho. Ifi murayizi mwese ntishobora kubaho itari mu mazi. Nawe ntabwo wabasha kubaho utari mu masengesho. Reka amasengesho ahinde icy'ubuzima. Va mu masengesho y'iminsi runaka, injira amasengesho y'ubuzima. Va mu masengesho y'itorero ry'iwanyu ritegura. Nubwo ari byiza gutegura amasengesho, ahubwo va mu masengesho y'uburyo bateguye, ahubwo bategura batategura ubuzima bwawe bw'amasengesho. Va mu masengesho kugira ngo mwami mpa gusa, oya, jya amasengesho kuramya Imana, jya amasengesho gushima Imana. Bwira Imana ngo Mana uri Imana yanjye, ubuzima bwawe we ubuzima bushima Imana, uzashiduka igitangaza gikoretse ku buzima bwawe. Yesu ahabwa icyubahiro. Reka dusomere hamwe Yeremiya, hanyuma dukore umurimo wo gusenga.
iyo nimero mubona kuri ekra yawe cyangwa kuri telefone cyangwa kuri machine ni nimero yanjye niyo nkoresha kuri WhatsApp ushobora kumpamagara ariko byimweruko muri iki kiganiro wandike icyifuzo cyawe kikuremereye ariko ndagusengera ariko nawe ugira ubuzima bwo gusenga ugira ubuzima bw'amasengesho wizere ko ngusengera yego nibyo ariko nawe ubwawe ushire hakawe uvuge ngo mana ari waransengera ariko nagira ngo dufatanye n'umukozi wawe tubwire Yesu ni byiza kubona igitangaza mu buzima bwawe ariko nawe wakigize mu ruhare bwo kugisengera hari igihe umuntu agwikifuzo uzansengera wagaceceka ntasenge oya nawe muvandimwe gira ubuzima bwo gusenga Yeremia 33 umurongo wa mbere Bibiliya iravuga ngo ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremia ubwa kabiri agikingiraniwe mu gikari cy'inzu y'imbohe aha hantu ndahakunda cyane Yeremia yarakingiranye mu gikari cy'inzu y'imbohe ariko ahabwa igitangaza cy'ijambo ry'Imana icyo ukeneye muvandimwe cyambere mbere yuko twiga gusenga ukeneye umwuzuro w'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rigusangiye muri icyo cyumba cyawe ijambo ry'Imana rigusangiye muri iyo nzu y'imbohe ndakunda ijambo ry'Imana Yeremia yarakingiranye ariko ijambo ribasha kwinjira Yeremia yarakingiranye aboshye ariko ijambo ryo ntibariboha ribasha kwinjira niba ijambo ryarinjiye mu nzu y'imbohe kubera iki ritakwinjira muri iyo ndwara yawe niba ijambo ryarinjiye mu nzu y'imbohe kubera iki ritakwinjira muri icyo kibazo cyawe ufite muvandimwe undeba niba ijambo ry'Imana ryarinjiye mu nzu y'imbohe kuki ritapenetra ngo ryinjire muri icyo gihugu aho ngahuri aho byagushobeye bibaza se nsubireyo subira iwacu bigende bite oya Imana naho ngahuri yahagusanga nkunda ko ibera hose icyarimwe Yesu ahabwa icyubahiro urakingiranye mu nzu y'ikibazo cyawe urakingiranye muri prison y'ubuzima bw'ibibazo bikugoye hari Yeremia utwereka yuko niba ijambo ryaramusuye mu nzu y'imbohe nawe ryagusura muri ubwo buzima bw'amadeni muri ubwo buzima bw'agahinda muri ubwo buzima bw'umubabaro w'indwara n'usinzira nk'abandi burara burira bukarinda buca ugikanuye kubera ububabare bw'uburwayi kubera ububabare bw'uburwayi mu mubiri wawe ntusinzira ariko ijambo ry'Imana rikiza riragusanze muri aka kanya mu izina rya Yesu riragusanze aho uri uryizere riragwana n'iyo ndwara riragwana n'iyo ndwara yo mu nda riragwana n'iyo ndwara yo maraso n'iyo magufwa n'iyo ndwara y'uruhu riramenagura ibyo bibyimba ibyo ngibyo maranye imisi ijambo ry'Imana rikingiranwa risange wowe wa mukobwa we risange wowe wa mubyeyi we risange wowe wa mukobwa wa musore rigusange muri ubwo buzima aho ngaho ugoswe n'abakuvuga ugoswe n'abaguhemukira gusa ugira neza ariko nta muntu ukugirira neza ijambo ry'Imana rigusange aho ngaho buri wese udeza amatwi arebe inzu y'imbohe afungiranweho maze wizere ko iryo nzu y'imbohe ijambo ry'Imana kandi mwibuke ko ijambo ry'Imana ari Kristo muzima Kristo agusure Kristo niwe ijambo ry'Imana agusure muri icyo cyumba agusure muri ako gahinda agusure muri iyo deception agusure muri uko kwiheba agusure muri icyo kibazo cyabaye mu kazi kawe agusure haleluya oh umurongo wa kabiri avuga ngo uku ni ku Uwiteka avuga icyambere niba ugira icyo akora ako kandi kahantu maze kumenya uko ukuri nashimye Imana ndagushima Imana ko umenye kano kantu aka kantu kahinduye ubuzima bwanjye nari nzi ko mu buzima hari abantu bagira icyo bakora ariko naje gusanga ntibashoboye ntago bashoboye niyo yonyine igira icyo ikora nari nzi ko hari abantu bagira icyo bakora mu buzima bwanjye nahora mbabwira ibibazo byanjye ariko umunsi namenye kuno kuri kuri muri Yeremia 33 umurongo wa kabiri uku ni ku Uwiteka avuga akubwira wowe niwe ugira icyo akora hari umushinga ufite niyo igira icyo igukorera urashaka kubaka urugo niyo igira icyo ikora urashaka gutangira business niyo igira icyo ikora urashaka gukira indwara niyo igira icyo ikora ntago abaganga bakize indwara bashobora kugerageza ariko resulta finale igisubizo cya nyuma kiri mu waremye uwo mubiri wawe bo bakora icyo Imana yaremye
kikarangira kitwa umubiri cyarwara bakagerageza ariko iyo bananiwe niyo igira icyo ikora bivuga ngo ishime muri icyo cyumba cyawe waba uri mu bitaro ishime waba uri mu nzu ishime kuko wamenye ngo iyo ndwara hari wabonetse ugira icyo ayikoraho yes ahabwe icyubahiro imana ishime cyane hari icyifuzo ufite niyigira ikikora muvandimwe urababaye niyikuraho agahinda iki nicyo gisubizo cyahinduye amateka y'ubuzima bwanjye niyigira ikikora nahoraga mba ndakariye abantu kanaka nta kintu yakoze nkumva ndamurakariye kuki atakwitaho oya nababariye abantu bose niyo igira icyo ikora bivuga ngo rero itagikoze washakisha ko ntacyabaho uta itagikoze bibira bavuga ngo yakinze nta n'umushora gukingura kandi kambira ngo iyo yakinguye umuryango nubwo abarozi bose babaho baba metre mukuroga bakwica bavuga ati turaroga buriya bukwe turaroga iriya business turaroga iriya mpano ye ngo hari n'abaroga impano yes ahabwa icyubahiro nibishoboka iyo yakinguye yes ashime cyane nubwo utaba ufite telefone barakubona iyo yagukinguriye nubwo ufite agatelefone kapfuye ati ubu niba mpamagara birakunda humura ntago imana yacu ica muri telefone gusa ifite inzira zirenga igihumbi iyo yafunguye ndayisaba ngo ifungure mu buzima bwawe ifungure umuryango munini cyane ubashe gusohoka mu mbyino z'abanezerewe nawe wishime nk'abandi mana gira icyo ukorera uyu muntu mana gira icyo ukorera uyu muvandimwe mana tabara kuko hanze baramugose baramubaza ngo imana ye irihe fungura umuryango umwana w'umuntu atabasha gukinga niyo rero igira icyo ikora icya kabiri niyo ikirema ngo ari we ukirema hari ibintu mu buzima udafite muzaniye imana ibirema urateranya imibare ugasanga ibintu n'ibihura hari imana irema hari igice cyangwa se hari inyama yo mu buzima bwawe yangiritse radiography irakwereka ngo iki cyarangiritse echography irakwereka ngo iki cyarangiritse scanner irakwereka ati mu mutwe hari ibintu byangiritse huzaniye igisubizo hari imana irema hari imana izanye ingingo nshya hari imana izanye niba navuga insimbura ngingo ya buri kintu cyose cyangiritse mu buzima bwawe niyo igira ikirema aka kantu nako karanyubatse mu buzima bwanjye hari imana irema nazanye imana irema ngenda na Yesu urema areme amahoro mu rushako rwawe wowe uvuga ngo pastor niwiri gusenga navuka twamushatse tugiye gutandukana no we hari imana igiye kurema nyiri isezerano yahageze umwami Yesu areme amahoro mu rushako rwawe muvandimwe mukozi w'imana uneza amatwi pasteri bishopu apotre evangeliste muhanuzi wowe ureba ugasanga nta cyerekezo ye n'abantu barakoze se wowe warahamagawe warihamagaye hari igihe umuntu anyura mu buzima abantu bakamaze se warahamagawe n'ibintu wishizemo ndagubwira ngo ntabwo ari byo wishizemo imana yaraguhamagaye igiye kukuremera inzira y'ubutabazi igiye kukuremera amaboko hari abagiye kugutelefona bakubera amaboko vuga amen nawe mukozi w'imana undeba vuga amen wewe wumva wacitse intege hari imana igiye kurema urundi ruhande hari urundi ruhande imana igiye kukuremera abantu batazi satana atarazi yesu ashime cyane imana irema yaje ku buzima bwawe wowe wagize amahirwe kugira ngo ukurikiranire ijambo izere hari imana irema ubucuruzi bwanze imana igiye kurema barapima bagasanga udashobora gutwita imana igiye kurema matrice yawe yagize ikibazo imana igiye kurema trompe zawe zagize ikibazo hari imana irema yesu ashime cyane urasabwa ikintu kimwe ntabwo ari amafaranga urasabwa kwizera niwizera tugasengana uwiteka araturitse igitangaza uwiteka aracizira nicyo mukundira yashimye yuko ibitangaza biva mu biganza bye tutabibonesha amashuri yacu tutabibonesha amafaranga ese ivuga amashuri wari uyafite yatuma uhabwa igitangaza iramutse ivuze se amafaranga hari ayo wabona nshuti yatuma ubaga igitangaza ariko n'ubuntu bw'imana n'ukwizera gusa ukabona umunezero nyemerera wizere icyashimisha ni ukubona wizeye ukabona igitangaza izere gusa wirebe bifatika
Pawulo yaravuze ngo ntabwo tuyoborwa n'ibyo tureba, tuyoborwa no kwizera. Icyangwa ukizera gusa. Nureba ubutinde bw'icyo kibazo umaranye igihe, nureba imbaraga n'izina rikomeye ry'iyo ndwara. Hejuru y'iryo zina hari izina, rihari izina mavi apfukamira, hari izina indimi zose zatura ko ari umwami, hari izina riruta abadayimoni, hari izina risenya ibihome, hari izina iyo rivuzwe indwara zose zibwiriza zikumva, hari izina inyanja yumvise itanga inzira. Iyo ni izina rya Yesu Kristo, ngo yitwa Jehova Rafa, ngo ni Imana ikiza. Unyemereye ko aryizera yagira icyarema. Icya kabiri rero tubonye, nizere ko urimo kubyanika. Icya mbere twabonye ko niyigira icyo ikora. Ntiwongere gutekereza umuntu umutima wagira icyo akora. Oya, Imana niyigira icyo ikora, n'uyizera iragikora. Icya kabiri niyo ikirema. Ikirema ryari iyo kidahari. Ko ntabwo irema ikintu gihari. Oya, iyo kidahari, hari absence yacyo, Imana irakirema. Hari ikintu kidahari mu buzima bwawe, hari ikintu kidahari muri konti yawe, hari ikintu kidahari mu kazi kawe, hari ikintu kidahari mu bana bawe, hari ikintu kidahari mu mugabo wawe cyangwa se mu mugore wawe, hari ikintu kidahari muri business yawe, hari Imana ije kukirema niwizera. Yes, ashime cyane. Icya kabiri, icya gatatu, sorry, iragikomeza. Iyo imaze kukirema iracyestablishinga. Mu yandi magambo, igishingira imizi. Ikintu Imana iremye ntabwo umuntu akinyeganyeza. Oya, ikintu Imana iguhaye ntabwo abadayimoni bagitwara. Oya, iyo Imana iguhaye ikintu, iyo Imana iremye ikintu, igishingira imizi, ntabwo kinyeganyezwa n'imibereho. Ntabwo abantu bicara ngo mu nama runaka ngo tukimukureho. Oya, cyakoze waca mu bibazo, ariko cyo urakigumana. Icyo Imana igiye kukuremera rero, icyo igiye kugukorera, muvandimwe, icyanyuma kugira ngo senge, igiye kucyestablishinga, igiye kukiremera imizi, igiye kugikomeza. Nibikubwiye ngo ngiye gufungura inzira, izo nzira ifunguye irazikomeza, ntawe ushobora kuzikinga. Nibigiye kugukiza, uko gukira kwawe iguhaye, igiye kugukomeza. Ntiguhindiranwa cyangwa se ntiguhungabanywa n'ibihe. Yesu ashime cyane. Nyemera rero ibintu bitatu Uwiteka ku murongo wa gatatu. Mwese murahazi benshi, ariko nifuje ko duhera hejuru kugira ngo tumuhamagare, tumutelefone. Twamaze kumenya titre ze, twamaze kumenya CV ye, twamaze kumenya uko ateye, ibyo abasha gukora. Hanyuma tugere ku murongo wa gatatu uvuga ngo ntabaza rero. Nakubwiye ibyo nshoboye gukora, nakubwiye ko nshoboye kubirema, nakubwiye ko nshoboye kubikomeza. Rero nguhaye amahirwe muri icyo cyumba cyawe, muri iyo saro yawe, mu modoka, muri dushe, ntabaza. Numara kunabaza, ndakubwiza ukuri, ntabwo ndi bukwima amatwi, ndagutabara. Iki kintu cyarafashe mu buzima, nawe urabyumva n'imivuga. Nta muntu watabaje ntagutabare, nta muntu watelefonye agakuraho telefone, nta muntu wandikiye mesaje akayibona. Hari igihe wandikira umuntu mesaje kuri WhatsApp akayibona, ukabona ko ayibonye ariko ntasubize. Ndakunda Yesu mu buhangange bwe, mu buryo akomeye yicisha bugufi ngo akantabara. Ninde ukomeye nka Yesu muri iyi si? Ariko dore yaciye bugufi aho ngaho uri ngo n'umutabaza, n'umuhamagara, n'utelefona arasubiza, n'uwandika aragusubiza, n'uhamagara aragutabara. Niye mpamvu mwari umwanya uhamagara abantu badafite icyo bakora? Njyewe nahisemo guhamagara Yesu nkamubwira akampamagarira abantu, ko njye narabahamagaye ntibanyitabo. Ariko nabonye umuntu uhamagarwa na Yesu aritabo. Umuntu Yesu yabwiye ngo ushaka Shema, uwo nguwo aranshaka kandi arambona, ntashobora kwinangira. Umuntu Yesu yabwiye ngo genda uhe Shema Pastor Shema iki kintu, ntabwo akirarana. Narabibonye, iyo experience mfite. Uwo Yesu yabwiye ngo korera Pastor Shema iki, ntabwo akirarana. Nawe bwira Yesu akubwirira abakomeye b'isi. Bibiliya iravuga ngo niyo yonyine ifite imitima y'abakomeye mu kiganza, ngo abanyeganyeza nk'uko umuntu anyeganyeza inyanja, ngo niyo ifite abakomeye mu biganza.
wayibwika kugirira DG, wayibwika kugira directeur, wayibwika kugirira wa wundi, wayibwiye igatuma wa wundi yibuka. Waruzi ko umuntu ashobora kwibagirwa, afite ubushobozi, afite ibyo yakwemereye ariko akabyibagirwa. Byarabaye kuri Yosefu. Yosefu yabwiye umuntu ngo nugerayo uzangibuke, ageze yaribagirwa pe. Ariko Imana ikreya irema impamvu ituma wa muntu witwa Yosefu yibukwa. Iyo mpamvu rero nawe Imana yayirema uyitabaje, yatuma umuntu wakwibagiwe akwibuka. Kubera ko icyo usaba gifitwe n'umuntu, ntabwo kiri mu ijuru, hari umuntu ukigendana. Tabaza Imana iguhuze, ikore connection divine, guhuzwa ko mu mwuka. Imana iguhuze n'umuntu ufite ibyawe. Tugiye gusenga. Nabaza ndagutabara, wereke ibikomeye biruhije wowe utamenya, ni ku Uwiteka avuga. Tugiye gusenga. Iyo nimero ushobora kwihamagara, iyo ubona kuri ekra yawe, kuri telefone cyangwa kuri mashini, iyo nimero ushobora kunyandikira, tugasenga n'Imana. Oh, nta kindi mfite muvandimwe naguha. Feza n'izabu ntabyo mfite, ahubwo icyo mfite nicyo ndi buguhe nidusengana. Icyo mfite nicyo ndi butransfere mu buzima bwawe. Uwiteka aragusaba kwizera, hanyuma tugakorana tugasenga, Uwiteka agakora ibikomeye. Imana iguhe umugisha. Reka dusenge. Wowe urimo undeba uvuga ngo Mwami Yesu ngirira neza umpa agakiza, aricyo cyifuzo ufite. Reka nkubwirire uwo Yesu urimo kubwira, mubwire aguhe agakiza. Yatanze ibyo byose, arapfa arazuka kugira ngo ukizwe. Igitangaza cya mbere rero Yesu agiye kugukorera ni ukuguha agakiza. Ushobora kuba wifuza gukizwa ukava muri ibyo bidahesheje Imana icyubahiro, warambiwe kugenda wigenga, warambiwe kuyoborwa n'ibyo Satani akoresha, warambiwe umwuka w'ibyaha, hari imbaraga z'Imana zigiye kugukuramo iyo nyota zikaguha indi nyota yo gushaka Imana. Fata ku gituza cyawe, humiriza ku maso yawe, niba bishoboka uri mu nzu yawe, niba urimo kugenda n'amaguru reba ahantu hagarara dusengane, niba utwaye imodoka reba ahantu hagarara dusengane, cyangwa se usubiremo aya magambo utwaye ariko udahumirije, tujye gusengana Imana. Vuga uti, Mwami Yesu, mbabarira ibyaha byanjye, kura amazina yanjye mu gitabo cy'abarimbuka, uyandike mu gitabo cy'ubugingo, amaraso yawe yoze ubuzima bwanjye, menye neza ko wapfuye ukazuka ku bwanjye. Ndagusaba imbabazi zawe, ndagusaba umpindurire amateka, uhere uyu munsi umpe agakiza kawe, kugira ngo mu buzima bwanjye umbere umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tugiye gusenga. Wewe watuye amagambo, agakiza kinjiye mu buzima bwawe, amahoro Yesu yinjiye mu buzima bwawe. Nyuma yo gusenga ushake itorero aho uri rikwegereye ry'umwuka, kugira ngo uhinjire bakugaburire kurushaho ijambo ry'umwuka, kugira ngo Yesu ahabwe icyubahiro, cyangwa se dutelefone tugufashe muri iyi nzira y'agakiza. Ndagushimiye Mwuka Wera, ntabwo ari imbaraga zanjye, ntabwo ari ubushobozi bwanjye, ni wowe wemeza abantu, ni wowe ukiza abantu, ni wowe ubohora abantu. Ndasenze kugira ngo uyu muvandimwe usubiremo aya magambo nyakubahwa, umuhe imbaraga, amaraso yamutwikire, nirukanye umwijima mu izina rya Yesu Kristo. Mpamagaye umucyo wawe Yesu ube muri we, umugire neza guhera uyu munsi, amateka yahinduke, abari bamuzi mbere babone ari mushya ubu. Urakoze nyakubahwa mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ufite icyifuzo tujye gusenga muri rusange, nyuma tuzavugana nk'uko natanze nimero zanjye. Mwami ndagushimiye kuri Imana nziza, sengeye abantu bafite ibibazo bitandukanye, abafite ibibazo by'uburwayi, abafite ibibazo by'ubukene, abafite ibibazo by'amadosiye atandukanye bakeneye kutabara, abafite ibibazo byo mu ngo,
abafite ibibazo by'abana babo, abafite ibibazo byo mu kazi, mana byose mbikusanyirije imbere yawe, ndabizenya kubahwa. Ni wowe ugira icyo ukora, ni wowe ukirema, ni wowe ugikomeza. Gira icyo ukora muri aba bantu nyagasani. Ndagutabaje ku bwabo kugira ngo utabare ubuzima bwabo. Ndagushimiye yuko hari icyo uremye, ndagushimiye ko iri jambo ridatakaye ubusa, riguye mu butaka bwiza kandi rihinduye imitima y'abantu bawe. Icyuro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Amen.